Yeah. Boom. AM Beats, AM Beats, AM Beats. Get the boy, boss. Yeah. Bounce. Yeah. Let's go. Dutangirana nanjye n'umutima. Tangirana tumurika umutima. Reka maze nkwereke ko babajama bahora baseka igihe umutima wanjye uratera abasya bose musube inyuma. Reka maze nkwereke iki nyine, boy, nibyo nafite kuvuga. Abaraperi biyemezi bahora bagenda bishyira hejuru. Reka maze mbereke ibicu pande ibicu nka kajugujugu. Riderman nibwo rapa ntiwarusha inkoko mu kuraka. Reka mbaze nkwereke ko koko Riders, ngwino mbaze nkwereke umukuruzi uri hehe, ko nheruka kuri umuhanzi umwe wemera wa mbere wemerwa gwe. Reka mbaze nkwereke ko Ama G The Black wagiye ko numva usigaye urapa nk'inkoko, inkoko kazimanika. Ndicaye iruhande rwawe, nmanutse agahirindiko, umutima wanjye urazamuka, hit turazihindura maniga. Babwira banze nkwereke ko abajama banjye biyimisi, yeah. Namanutse kuri ya popo ya mutima wonje nehereza abajama bose basubira inyuma bagenda bibabaza ngo ko King the Boy, wowe waturutse he? Nanjye nababwiye ko ndi umumenja iki kigoma cya mbere inkora. Reka maze nkwereke ko namamaye kuva kera maniga. Mabarira banze manuke kuko iki kigoma ni wowe gusa, sishaka kubanza kubivuga. Ndamagara hose nka saraza iki kibeti nkoze nka cyamagaza. Reka mbanze nkwereke koko Ama G The Black nyegera nkwereke wewe urateteza nk'inkoko iri kubika maniga. Wewe urateteza, Riderman akabika. Wewe urateteza, wewe urateteza, Riderman akabika. Turagerageza kuva kera amaniganiga ducishamo ijisho. Mbabarira baze nkwereke ko ntabwo mfite byose byo kugutinya. Mbabarira igenda kwege ntafite ko kwamagana. Mbabarira baze nkwereke ko afite icyisi cyo kugutinya. Mbabarira dutegereje umutima ubwa mbere wa mbere nk'ukubona. Mbabarira baze nkwereke ubuzima, ubuzima ni buto maniga. Mbabarira wisunika go iki kigoma ni muhiti ndetse mbabariye nakwegera nkakujyamisha mu mujyamo. Mbabari genda gusunika maniga, iki kigoma muri hit maniga, zifite byinshi byo gusubira inyuma. Wakoze kuva kera niga, zifite kugutinya niga. Iyi ngoma ninjya nisina ufite kwamagane kuri nama nakoze.